Bamwe mu bakunzi ba Rayon ntabwo batinya kuvuga ko ari umwe mu mikino myiza, ari uwo mukino ushobora kuba umwe muri myiza wakinnye. Nawe niko ubyumva, cyangwa se hariho kuba none uvuga uti nanafatiraho ngakomeza, ku buryo n'umusimbura wawe yakumva ko ari arahari? Icyo navuga ni uko twese turi abakinnyi beza, yaba ari njye, yaba ari we. Gusa mu kuba turi abazamu, reka mu gihe kijyanye no gukina kwanjye numva ko natanga umwanya bafiteho abakinnyi beza, ukina uwo ari we wese. So, umwanya mwiza ariko nanjye naba titulaire cyane. So ndumva rero ko narakinnye icyizere mu match zikurikiyeho ngende ndi gukina. Njyewe natunguwe cyane muri Rayon Sports, umunsi zimwe umwaka wa kabiri bazanye umuntu ava mu mukokira direct ku mwanya muri équipe nationale. Iyo force mentale yo kubana n'iyo concurrence kugeza n'uyu munsi, tuvuga ati uyu munsi umwanya uriho sofa urimo ni byiza kugeze muri siporo, uyituruka he? Ubana nayo gute muri rusange? Ko ukeka ko Rayon Sport ari ikipe ipfusa umuntu kuko ari nkuru? Ni ikipe ipfusa umuntu ku ruhande rumwe, kubera ko urumva mu gihe utari gukina bikaba ngombwa ko ukina, ntabwo umufana amenya ko utari gukora imyitozo cyangwa iki. Urumva ko Izi résultats so far Rayon Sports ifite? Nacyo ni ikintu cyiza, kubera ko nk'ubu urebye abakinnyi bose, urebye n'ababasimbura, urabona ko bari ku rwego rwiza. Twavuga ko harimo mu bakinnyi, harimo competition mu bakinnyi, cyane cyane ibijyanye na match tumaze gutsinda hafi eshatu ziheruka. Urabona ko harimo abakinnyi basanzwe bakina, ariko urabona ko gutsinda. Ari ejo bundi ku mukino wa Polisi, bamwe mu bakunzi ba Rayon ntabwo batinya kuvuga ko ari umwe mu mikino myiza, ari uwo mukino ushobora kuba umwe muri myiza wakinnye. Nawe niko ubyumva, cyangwa se hariho kuba none uvuga uti nanafatiraho ngakomeza, ku buryo n'umusimbura wawe yakumva ko ari arahari? Icyo navuga ni uko twese turi abakinnyi beza, yaba ari njye, yaba ari we. Gusa mu kuba turi abazamu, reka mu gihe kijyanye no gukina kwanjye numva ko natanga umwanya bafiteho abakinnyi beza, ukina uwo ari we wese. So, umwanya mwiza ariko nanjye naba titulaire cyane. So ndumva rero ko narakinnye icyizere mu match zikurikiyeho ngende ndi gukina. Njyewe natunguwe cyane muri Rayon Sports, umunsi zimwe umwaka wa kabiri bazanye umuntu ava mu mukokira direct ku mwanya muri équipe nationale. Iyo force mentale yo kubana n'iyo concurrence kugeza n'uyu munsi, tuvuga ati uyu munsi umwanya uriho sofa urimo ni byiza kugeze muri siporo, uyituruka he? Ubana nayo gute muri rusange? Ko ukeka ko Rayon Sport ari ikipe ipfusa umuntu kuko ari nkuru? Ni ikipe ipfusa umuntu ku ruhande rumwe, kubera ko urumva mu gihe utari gukina bikaba ngombwa ko ukina, ntabwo umufana amenya ko utari gukora imyitozo cyangwa iki. Urumva ko igihe cyose uri gusa. So mu rwego rwa competition hagati yanjye nawe mbajije n'uburyo maze iminsi bigize, njye ndi umukinnyi kandi nzi akazi kanjye. Akazi kanjye ni ugukina, kandi performance zanjye zibona neza. So muri urwo rwego rero, iyo turi gukina, buri wese ni mugenzi imyitozo.